Ese nawe iyi nkuru wayumvise? Ese koko ni ukuri nibyo bita Cristiano Ronaldo yaba agiye kugaragara muri filimi y'uruhererekane bita Fast and Furious, filimi yakunzwe n'abantu benshi benshi cyane? Kuri uyu wa kane, cyangwa se mu masaha make ashize, ku mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane mu isi, ibinyamakuru bitandukanye, aba influencer, aba superstar mu ngeri zose zitandukanye bari bapostinze uwo bita Cristiano Ronaldo ari kumwe n'uwo bita Vin Diesel, cyangwa se ari kumwe n'uwo bita Jason Statham. Aya ni amafoto yavugishije abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, dore ko bamwe batangiye kuvuga yuko, cyangwa se batari babyizeye, bavuga ngo ni AI, bavuga ati iyi ni AI, ntabwo ari Cristiano Ronaldo urimo, dore yuko ari amafoto yatangijwe n'uwo bita Tyrese Gibson. Muramuzi cyane, ni umusitari mu gukina filimi, cyangwa se yagaragaye muri filimi nyinshi cyane. Uyu nguyu yageze gutya ubwo ajya ku rubuga rwe rwa X, uru rwahoze ari Twitter, maze aza kuba afata ifoto ye ari kumwe n'uwo bita Cristiano Ronaldo, maze aza kuba ayipostinga, arangije arenzaho amagambo agira ati "Ukaze mu muryango". Si ibyo gusa kandi, kuko n'uwo bita Vin Diesel muramuzi, niwe ugaragara nkaho ari boss, cyangwa se ari umwe mu bagize, mu bagaragaye cyane muri iyi filimi, nawe yaje kuba apostinga ifoto ari kumwe n'uwo bita Cristiano Ronaldo, maze arenzaho amagambo agira ati "Abantu benshi bari kwibaza nimba uwo bita Cristiano Ronaldo yaba yamaze kujoininga Fast and Furious", maze arababwira ati "Mube muretse gatonya, ariko biraza kujya ku mugaragaro". So inkuru nyine zahise ziba nyinshi, abantu benshi, aba influencer, ibinyamakuru bitandukanye ku isi, maze bigenda bishyiraho amaposte. Abantu benshi bakoresha ama AI bagenda bashyiraho amavideo cyangwa se amafoto yerekana uwo bita Cristiano Ronaldo ari mu ruhame, cyangwa se ari kumwe n'abakinnyi benshi ba filimi bagaragaye muri filimi ya Fast and Furious, dore yuko ari igice cya 11 bamaze kuba batangaza yuko kizasohoka muri 2027, nk'imwe muri filimi itegerejwe n'abantu benshi. So kuba abo bita Cristiano Ronaldo, cyangwa se CR7, Ballon d'Or eshanu, ibikombe byose nakubwira, ibitego yatsinze ni byinshi, kuba yagaragara muri filimi ngo ni bimwe mu bintu byaba byanditse amateka, dore yuko ngo nawe ari mu bintu yifuza, cyangwa se bigaragara yuko nawe ngo yifuza kuzaba akina filimi mu gihe carrière ye ya football azaba iri kugera ku musozo. So ikintu tunjanga kukubwira rero, reka nse turebere hamwe ese koko nimba filimi ya Fast and Furious Cristiano Ronaldo azaba yigaragaramo, ko bavuze yuko iri buze kuba isohoka 2027. Kandi uwo bita Cristiano Ronaldo ubwo arimo araganira n'ibinyamakuru, umunyamakuru yaje kuba amubaza ati "Se ko hari amakuru avuga yuko waba uzagaragara muri filimi ya Fast and Furious, cyangwa se uzatangira gukina filimi mu gihe uzaba carrière ya football izaba irangiye cyangwa se yihagaritse, ese koko waba uzagaragaramo?" Uwo bita CR7 mu kubasubiza yaje kuba agira ati "Njyewe nibyo koko ndabitekereza, kandi mba numva mbifite mu nzozi zo kuzakina filimi, atari ko nzazikina nakiri umukinnyi wa football". Bivuze yuko koko ariko bikenze, iyi filimi ya Fast and Furious iraza kuba isohoka muri 2027, kandi uwo bita Cristiano Ronaldo azaba amasezerano ye yo muri Al Nassr afite azaba nayo ari kugenda agera ku musozo, cyangwa se agaragara yuko ari kugenda ayarangiza. So guys, ikindi kintu nakwibutsa ni uko bita Cristiano Ronaldo kandi mu mwaka wa 2026, ubwo amasezerano ye azaba ari kurangira mu ikipe ya Al Nassr, ari nabwo azaba yitegura gukina igikombe cy'isi n'ikipe y'igihugu ya Portugal, dore yuko icyo gihe azaba akiri umukinnyi rwose aconga ruhago. Gusa kuri ibi ngibi bijyanye n'iyi filimi ya Fast and Furious, kuba uwo bita Cristiano yagaragaramo byo ni ibintu bishoboka cyane, nubwo kugeza ubu ngubu uwo bita Cristiano Ronaldo nta kintu, haba ku mbuga nkoranyambaga ze, nta kintu arabitangazaho cyangwa se ngo agire ikintu apostingaho. Ariko abakinnyi bo ba filimi ndetse nabo bazakinana, mu bigaragara nuko bamaze kumvikana, cyangwa se haba hari contract, cyangwa se hari ubwumvikane bwabayemo, dore yuko ubwabyo amafoto yabo arabigaragaza. Ikindi nakubwira kuri iyi filimi ni uko bita. Cristiano Ronaldo namanuka kuko agaragaye muri iyi filimi ya Fast and Furious, ni imwe muri filimi izaba ihenze, muri filimi izaba ikunzwe ndetse irebwa n'abantu benshi. So icyo nakubwira wowe, komeza ukurikirane ibiganiro ngenda ngukorera umunsi ku munsi. Nimba utarakora subscribe, ukora aho hasi kugira ngo ubashe kubana nanjye umunsi ku munsi. So nzajya nkomeza nkugezeho cyangwa se nkubwire ibijyanye n'iyi filimi, ibijyanye n'izindi documentary zitandukanye. Ese koko bita Cristiano Ronaldo araza kuba yigaragaramo cyangwa ntabwo aza kuba yigaragaramo? Wowe keep watching my video.